Se nk'uyu mukozi aba ari kumbaza ikira. Allo, ko sha bite? Ako se sha, uri gushaka kuruhuka wageze ku kivuriro, uraba utari washobora no kwigurira ipantaro ngo urashaka kuruhuka. Aya ntabwo ari ibyo sha, manza ukora noneho nugira icyo ugeraho nawe uzakenere kuruhuka nkatwe sha. Hmm? Ah, sha, mbese hari ikibazo ufite? Sinaguhembye ejo bundi, none ubu uduceri naguhembye ushaka kutujyana mu nkumi wacana we, aho kutuzigama ngo ukomeze ukore uko tube twinshi, ubwo ushaka kujya kutunyweramo byeri. Wanyweye amazi si sha ugaceceka, ko nzi ko nayo amara inyota, ubu ugiye kuyasindira mu ntoki. Ah, ngaho ndaruguhaye utazagwa akawungo ni njyewe ukwishe da. Ariko isaha tuvuganye ntuyirenze, kandi ntuzane bya bindi byawe byo gusinda ngo uze mu kazi kanjye wasinze. Sawa.